umuryango w'abahoze ari abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi yaje kufatanya n'Imbuto Foundation hamwe na Mastercard Foundation basoje ubukangurambaga bw'amezi atatu ku kwita ku buzima bwo mu mutwe. Gatari Egide ni perezida wa JRG yatubwiye imvano y'ubukangurambaga n'icyo bwari bugamije. Igitekerezo cyo gukora ubukangurambaga ku bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe navuga ko kimaze iminsi cyane kuva Jenoside yarangira. Imiryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi izi yuko ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe byatewe na Jenoside yakorewe Abatutsi biri mu biri ku isonga mu bituraje inshinga. By'umwihariko rero icyadusembuye cyisumbuyeho ni ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'2018 aho Minisiteri y'Ubuzima yerekanye ikibazo uko gihagaze ariko noneho itanga n'ishusho yihariye ku muryango w'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Twabonye rero ko byanze bikunze nka JRG hari icyo tugomba gukora kidasanzwe. Numva ariho nyuma y'2018, 2019 na nyuma yaho niho JRG yashyize imbaraga zidasanzwe mu gutangira gushaka ibyagaragara nk'ibisubizo ku bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Ese ubundi ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe gihagaze gite mu Banyarwanda? Nibyo dusobanurirwa na Dr. Yvonne Kayitashonga, umuyobozi w'ishami rishinzwe ubuzima bwo mu mutwe mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC. Ibibazo byo mu mutwe mu Rwanda ni byinshi kubera Jenoside yakorewe Abatutsi. Ngiye gutanga imibare, navuga ko umunyarwanda umwe kuri batanu afite uburwayi bumwe cyangwa uburenze bumwe bwo mu mutwe. Depression cyangwa indwara y'agahinda gakabije ifitwe na 12%. Hanyuma ihungabana ni hafi 4%. Hanyuma iyo tugeze mu bacitse ku icumu rya Jenoside, iyo mibare yikuba 3 cyangwa 4. Ikindi kijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se indwara zo mu mutwe mu rubyiruko rufite hagati y'imyaka 14 na 18, 1 ku 10 bafite ikibazo kimwe cyangwa ibirenze kimwe byo mu mutwe. Ubwo ni ubushakashatsi twakoze mu mwaka wa 2018 ku bantu basaga 2020 barepresenta abanyarwanda twese. Ni ubukangurambaga bwabaye hifashishijwe radiyo, televiziyo n'imbuga nkoranyambaga. Nko kuri radiyo hifashishijwe ikinamico Aheza yacaga kuri Radiyo Rwanda. Ingabire Prisca, Karine Maniraguha na Uwiringiyimana Patience ni bamwe mu bakinnyi bayikinnyemo, bagaragaza ko ubukangurambaga nabo bwabasanze bafite amakuru make ku buzima bwo mu mutwe. Nkibyumva nyine ni ibintu ntahaga agaciro, kuko nyine mu buzima busanzwe narayibonaga nkabona hari abantu nyine bahuye n'icyo kibazo bagifite koko, ariko nkaba nta makuru mbifiteho ntabisobanukiwe. Ariko kuko nabigize uruhare nyine mu bukangurambaga bwagiye butangwa hirya no hino, narasobanukiwe. Ubwo ntabwo nari gukora ikintu nanjye ubwanjye ntabanje gusobanukirwa, hari byinshi nasobanukiwe. Njyewe nkitangira ino campaign byasaga nk'aho bigoye, kuko ntabwo nari mbizi, ariko uko bagenda bampa amakuru niko nagenda ushaka kubimenya. Ariko mbere numvaga nyine ari ibintu kwakundi nyine, ubuzi ko ubuzima bwo mu mutwe wumva ko bisa nk'aho ari igice gitandukanye n'ubundi buzima busanzwe. Ninjiramo hari ibyo nari nzi, hari ibyo nakekaga, bimwe nsanga ntabwo ariko biri. Nagiye muri make mfite amakuru y'igice ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Ariko mbere yuko dutangira gukina ikinamico, twahuye n'impuguke ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, barabanza baraduhugura badusobanurira neza ubuzima bwo mu mutwe icyo ari cyo, ese igihe bwagize ikibazo umuntu aba ameze gute, umuntu yabukurikirana gute. Muri make twahawe amahugurwa, niba uko navuga, afatika ku buryo twagiye gukina ikinamico tuzi ibyo tugiye gukina. Ibyo binahura n'uko nanjye nari ndi umwe mu banditsi bayanditse, urumva ko nagiye kuyinjiramo nanjye numva nabaye impuguke mu buzima bwo mu mutwe. Ni ikintu bahuriyeho n'abandi benshi muri sosiyete nyarwanda. Kuba barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi,
perezida wa JRG Gatari Egide agaragaza ko ari mu mwihariko bitewe n'amateka ya Jenoside banyuzemo. Hari ibice bitatu abenshi mu babaye muri Jenoside baciyemo. Hari ubuzima abantu bavukiyemo babayemo kubera politiki yari mu gihugu n'iki byose ntabwo bwari bwiza nabwo. Ariko noneho muri Jenoside haje ubuzima bubi kurusha ubundi bwose. Aho abantu bahigwa, bakicwa, bagatemwa, bagakubitwa. Numva ni ihungabana riri ku rwego rwo hejuru cyane. Nyuma ya Jenoside ihagaritswe, abantu babona basa nk'aho byibuze babaye mu buzima bwiza kurusha ya Jenoside bari barimo. Njye rero iyo mbibona ni ukuvuga ngo ibyo byiciro bitatu. Icya mbere ni uko kuki abantu batumva ko bafite ikibazo. Ni uko abenshi mu bubati ariko ibyabaho byose nta kimeze nka Jenoside. Kubera ko ugasanga ibibazo ufite by'ubuzima bwo mu mutwe, ibibazo ufite bisanzwe, buri gihe ubigereranya na Jenoside. Ukabona ibibazo ufite ni bitoya, ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo. Ikibazo cy'ubumenyi n'amakuru make nicyo kiza ku isonga mu bihuriro n'abantu benshi, nk'uko twanabihamirijwe na Dr. Yvonne Kayiteshonga. Ubwo bushakashatsi twakoze muri 2018 twasanze 62% bazi ko bafite ikibazo cyo mu mutwe, bazi kandi ko hari ubufasha, ariko ikibazo kikaba kuri kujya kwivuza gushaka ubufasha. 5% gusa muri abo ngabo nibo bagiye kwivuza. Abenshi bajya kwa muganga cyangwa kujyana n'ubuzima, ariko hari n'abivuza mu babuzi bagihanga cyangwa se mu bayobozi b'amadini n'amatorero. Ubukangurambaga busize ki mu Banyarwanda? Umutesi Geraldine ni umuyobozi wungirije wa Imbuto Foundation, yatubwiye umusaruro babona kugeza ubu. Aho ngaho tuvuge dufashe nko mu kuva mu kwezi kwa kane kugera muri uku kwezi kwa munani tugezemo, nk'umuryango wa Croix Rouge wakira abantu benshi batandukanye. Kuri hotline yawe cyangwa umurongo utishyurwa abantu bahamagara, bakiriye abantu barenga 200,000. Muri AEJ na JRG mu matsinda yabo bafite nabo bakiriye abandi bantu bangana gutyo, ku buryo bigiye bifite uburyo binafasha ndetse n'urubyiruko kubiganira. Twanasanze ko bituma n'abantu babona noneho umwanya bagashakisha uko bashaka kubiganiraho, kandi bikagira umusaruro ukomeye cyane. Urubyiruko twaganiriye rwatubwiye ko rwumva rusigaranye inshingano zo kwita ku buzima bwo mu mutwe, rufasha abo rubana nabo, yaba urungano rwabo cyangwa n'abandi. Ikintu cya mbere ni ukubaha amakuru. Kubaha amakuru nk'ubu nanjye njya kwinjira mu ikinamico, ntabwo nari nzi ko hano mu Rwanda hari abantu bafasha abantu bafite ibibazo byo mu mutwe. Ariko ibyo bintu nabimenye, sinari nzi ko hari nimero wahamagaraho ugafashwa. Ibyo ntabyo nari nzi pe. Nari ndaho nirirwa nk'ompreninga nk'abandi bose, kubera iki abantu bafite ibibazo bimeze gutya, kubera iki abantu batabakurikirana, kumbe barahari. Muri make njyewe numva ikintu nabangiye gufasha iyo sosiyete ni ukubaha ayo makuru. First of all, uwo nshoboye kuba naganiriza mu rwego rwanjye nkamuganiriza nkamenya neza aho ngomba kumworiyanta. Hari uwo wumva wakoriyanta ku mpuguke, impuguke ikamufasha kumworiyanta ku muganga. Muri make kumenya inzira bagomba gucamo nicyo kintu numva mfite mu bushobozi bwa bugufi nafasha abantu bagenda bangeraho cyangwa se abantu bari around yanjye. Sosiyete ndayisaba ko itafata ba bantu bafite bwa burwayi bwo mu mutwe ngo ibafate nk'abantu bo guhabwa akato, ahubwo njye nasaba nka sosiyete ko bafata ba bantu bafite icyo kibazo bakabafata nk'abantu basanzwe n'ubundi ari abantu, kuko n'abantu n'ubundi nabo bafite ubuzima. Nyuma yo kugira ubuzima bufite ikibazo cyangwa uburwayi bwo mu mutwe, ariko n'abantu babafate neza, ntibabaha akato kandi babumve. Umuntu abakeneye umuntu umwumva, abakeneye umuntu umuganiriza, abakeneye umuntu umwitaho. Ibyo bintu iyo ubibonye utangira no kugaruka mu murongo. Njye nkanjye ku giti cyanjye icyo nakoze cyangwa n'icyo nzakomeza gukora ni ukuganiriza abantu mpereye kuri ba bandi tungana, kuko akenshi nitwe ayo mazina tuyasakaza ahantu hose kandi si ibintu byiza. Njye nzegera bagenzi banjye
hari nabo ndetse natangiye kwegera mbaganirize mbabwire ko ibyo bintu bihari kandi hari ibibazo bibitera ndetse natwe ku giti cyacu byatubaho pe ndetse nganirize n'ababyeyi mbabwire yuko ibintu tutari tudakwiye kubirenza ingoye tugomba gusobanukirwa ni ibintu n'ubu inzego zitandukanye zafatanyije muri ubu bukangurambaga zivuga ko bikenewe umuntu wenyine kwiyumva amaranga mutima ye ntago biteye isoni kumva utameze neza muri wowe bibaho umuntu akiyumva akumva amaranga mutima ye akaba yayaganiraho n'umuntu yizeye w'inshuti cyangwa umuvandimwe biranafasha kugira ngo umuntu ateze imbere cyangwa agire ubuzima bwo mu mutwe bwiza hanyuma iyo bibaye ngombwa wumva utameze neza ukeneye ubufasha naho ujya kwa muganga kuko hano mu Rwanda hose kuva ku mujyana mu buzima kugera ku rwego rwa bitaro bya kaminuza n'ibitaro by'icyitegererezo byose by'igihugu dufite serivisi n'ibisabwa byose bituma hitabwaho ubuzima bwo mu mutwe hari abantu babihugukiwe hari imiti hari na facilities zose zikenewe kugira ngo twite ku buzima bwo mu mutwe so ubu rero nka jeje ikintu cya mbere utanga ubutumwa umuntu wese wumva atekanye mu buzima bwo mu mutwe nabisigasire wumva atarabigeraho nabiharanire so ibyo bintu bibiri twe nicyo tumva tuzakomezamo tunashimira ko abantu batangiye kubyumva ariko by'umwihariko tunashimira abafatanyabikorwa bacu umutwe buriya ni ahantu hakomeye cyane hatanga amabwiriza iyo rero hatitaweho ya mabwiriza ashobora gutangwa nabi cyangwa se agatangwa igice cyangwa ntunayabone icyo gihe rero niho tubona ibibazo muri sosiyete kwita ku buzima bwo mu mutwe ni kimwe n'uko twita n'ubundi buzima iyo wumva ushonje uragenda ukajya gushaka icyo ushyira mu nda kugira ngo ukomeze kugira imbaraga n'ubuzima bwo mu mutwe rero ni ngombwa yuko abantu bamenya ni ryari butameze neza kugira ngo bashake ibisubizo kuko n'ubuzima bukomeye turakomeza rero no gushishikariza abafatanyabikorwa batandukanye mboneraho n'umwanya wo gushimira Mastercard Foundation yadufashije kubona ubushobozi bwo gukora ubukangurambaga umuryango GRG twafatanyije Minisiteri y'ubuzima ndetse cyane cyane buriya hari umufatanyabikorwa ubukomeye abari umuturage dukorera izi nzego zisanga iki kibazo cyakemuka abantu bose bafatanyije ese niki cyifuzwa nk'intambwe yakwiyongera ku bukangurambaga nk'ubu n'ibyo inzego zabugizemo uruhare zidusobanurira iki gikorwa twakoze twagifatanyije na Imbuto Foundation dufatanya na Mastercard Foundation bwari ubukangurambaga bw'amezi atatu ariko twabonye yuko hari inyota ubwo turashishikariza n'abandi bafatanya yuko uruhu twakagura kugira ngo noneho tuvure abashyitsi ku icumu ariko tunavure umuryango nyarwanda yaba ari ababaye muri Jenoside ababakomokaho n'abandi bose bagiye binjira mu bikomere by'u Rwanda n'abanyarwanda iyi gahunda y'ubuzima bwo mu mutwe ni gahunda iri mu cyerekezo kinini cy'u Rwanda ni gahunda tugomba gukomeza guteramo inkunga natwe nk'umuryango w'Imbuto Foundation icyo dutekereza gukomeza gukora ni ukomeza gukora ubuvugizi gukora ubukangurambaga ariko cyane cyane kugira ngo abone abantu bagane za serivisi kuko zirahari kandi byagaragaye ko hari abantu batazizi ko zihari kandi bazikoresha turakomeza rero gushyiramo imbaraga ubukangurambaga bwerekanye ko abantu banyotewe no kumenya amakuru cyangwa ubundi bumenyi ku buzima bwo mu mutwe umuryango nyarwanda ugirwa inama yo gukomeza kwita ku bahuye n'ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe bagana serivisi zitandukanye guhera ku bajyanama w'ubuzima ibigo nderabuzima ibitaro byose n'andi mavuriro y'umwihariko